Tubahaye intashyo bakunzi b'igitaramo cyacu, muze dutarame Nyabusani duhunyize. Mugiye gutaramana nanjye Uwera Tripo Minyo, mbasaba gukomeza kudukurikirana mugasangiza n'abandi ibikorwa byacu, ndetse kuba atarakora subscribe tubibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye tubana igihe cyose. Harabaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana umwana umwe w'umukobwa. Bukeye nyina arapfa, maze se amwita Nyiramwiza wa Nkubito. Icyo gihe umubyeyi wese yaciraga umwana we w'umukobwa imanzi mu gahanga, ariko nyina wa Nyiramwiza wa Nkubito yapfuye atarazimucira. Nuko hashize iminsi isaza gushaka undi mugore. Mukase wa Nyiramwiza wa Nkubito yaramwangaga cyane, ntiyamwifurizaga ibyiza. Nuko se wa Nyiramwiza wa Nkubito yamusabye ko yacira umukobwa w'imanzi, maze uwo mugore amwamaganira kure ati reka reka sinacira imanzi umwana nabyaye. Nyiramwiza wa Nkubito yabaye aho ngaho, akura ari umukobwa ufite imfunwe, akurana agahinda kuko mu bandi bana bahoraga bamucyurira, bahoraga bamutuka, bamuserereza, bamubwira ko ari icyomanzi kuko watasaga nk'abandi. Nyiramwiza wa Nkubito yahoraga yigunze cyane, yahoranaga agahinda, yahoraga afite icyifuzo, yifuza uwamucira imanzi. Ababyeyi b'abaturanyi be bose nta n'umwe wigeze amwitaho, ndetse baramwangaga cyane. Nyiramwiza wa Nkubito umunsi umwe yari yagiye gutashya, maze yicara ku nzira atangira kuririmba indirimbo iteye agahinda, asuka amarira menshi. Muri ako kanya agiye kubona, abona umugore mwiza cyane utagira uko asa amuhagaze imbere, maze aramubaza ati Nyiramwiza wa Nkubito, mukobwa mwiza, urarizwa n'iki? Ndabibona mu maso yawe ufite agahinda kenshi, iryo shavu riterwa n'iki? Maze Nyiramwiza wa Nkubito arikanga, arangije aramubaza ati ese mawe umbwiwe n'iki? Ko njye nakuzi, wowe izina ryanjye urizi ute? Maze uwo mubyeyi abwira Nyiramwiza wa Nkubito ati nzi agahinda kawe, mpora nkubona ufite agahinda, ntiwisanzura mu bandi, ndaje ngo nkufashe. Maze uwo mubyeyi yegera Nyiramwiza wa Nkubito, arangije aramubwira ese nkuciriye imanzi wanyitura iki? Nyiramwiza wa Nkubito aramubwira ati ese byashoboka? Nyabusa biramutse bishobotse ukancira imanzi, ikiguzi cyose wansaba nyifite nakiguha. Maze wa mubyeyi aramwegera aramubwira ati ikiguzi ngiye kugusaba wa mwana we w'umukobwa, uraramuka uvuze uwaguciriye imanzi, ubuzima bwawe buzarimbuka. Nyiramwiza wa Nkubito amusezeranya ko naramuka amuciriye imanzi azamubikira ibanga, ndetse iryo banga azaribika mpaka apfuye. Uwo mubyeyi yafashe Nyiramwiza wa Nkubito maze amucira imanzi. Yamuciriye imanzi neza, nuko umwana arataha. Agitunguka mu marembo, mukase amukubise amaso ahinda umushyitsi, ubwoba buramwica, aratungurwa cyane, atungurwa no kubona Nyiramwiza wa Nkubito yabaye umukobwa utagira uko asa, mbese asa nka biki. Abavandimwe ba Nyiramwiza wa Nkubito nabo baraje batungurwa no kumubona, babona neza asa nk'umuseke utambitse, maze yakubita inseko ye bose bagahungabana. Nuko mukase aramwegera n'umujinya mwinshi, aramubwira ati wa mukobwa we ko wigize ishyano, ninde waguciriye imanzi? Nuko Nyiramwiza wa Nkubito aratuza, araceceka ntiyavuga. Arakomeza aramwinginga, amutuka ibitutsi bya he na he, aramukubita, ariko umukobwa yanga kuvuga. Nuko ise yaje gutaha, akigera mu rugo maze mukase atangira kumuteranya cyane, atangira kuvuga uburyo yigize nabi, yaciriwe imanzi n'umuntu utazwi, maze papa we ararakara cyane, nawe aramukubita, aramubaza, umukobwa yanga kuvuga. Nuko papa wa Nyiramwiza wa Nkubito abura icyo akora, maze atangira kwinginga umukobwa we uti mwana wanjye ndakwinginze utambera ikirumbo, mbwira umuntu waguciriye imanzi. Nyiramwiza wa Nkubito. Aramurahirira, aramubwira uti: "Dawe, sinkwanga, sinkusuzugura, ariko ntabwo byashoboka ko mbivuga." Bamaze igihe binginga Nyiramwiza wa Nkubito, imyaka irahita, indi irataha. Abaturanyi be, inshuti ze, abantu bose bamubonaga bitewe n'ubwiza n'uburanga yari asigaye afite, bagiraga amatsiko yo kumenya umuntu wamuciriye imanzi, maze akanga kuvuga. Nyuma umukobwa yaje gushyingirwa, aza kurongorwa n'umusore mwiza cyane nawe utagira uko asa, maze amusaba ko yamubwira uwamuciriye imanzi. Nyiramwiza wa Nkubito aramubwira ati: "Uri umutware wanjye, ndakubaha kandi ndagukunda, ariko uwanciriye imanzi ni ibanga rikomeye." Umugabo wa Nyiramwiza wa Nkubito yakomeje kumuhendahenda, akomeza kumwinginga, ariko umukobwa aratsemba. Nyiramwiza wa Nkubito yaje kwibaruka umwana, maze umwana amaze gukura, ise aramwegera aramubwira ati: "Uzabaze mama wawe uwamuciriye imanzi bakamukubwiye." Nuko umwana wa Nyiramwiza wa Nkubito aragenda, aramwinginga cyane, aramusaba ko yamubwira uwamuciriye imanzi. Umubyeyi aratsemba, aranga, abita: "Mwana wanjye, narakubyaye, ariko sinamukubwira." Umwana ararira cyane, arangije abwira nyina ati: "Mama, nzahora ari uko umbwiye uwaguciriye imanzi." Umwana yamaze iminsi arira, umwana yanze guhora, maze umugabo we aramwegera, aramubwira ati: "Mugore nkunda, mbabarira umbwirire umwana waguciriye imanzi, maze umwana wanjye ahore, dore yenda gupfa." Nyiramwiza wa Nkubito arangije aramusubiza ati: "Mugabo wanjye, umwana wanjye simwanze, ni Imana yamuduhaye, nimba aricyo kizamukiza ndareka apfe, nta kundi, Imana izaduha abandi, ariko ni ibanga rikomeye." Nyiramwiza wa Nkubito yaje gukomera ku ibanga, maze inkuru igera ibwami ivuga ko hari umudamu wabitse ibanga rikomeye cyane. Nuko umwami amutumizaho, maze amusaba ko yamubwira uwamuciriye imanzi. Nyiramwiza wa Nkubito aratakamba ati: "Dawe, ndakubaha, ariko sinavuga uwanciriye imanzi." Umwami yaje gutanga itegeko ko bagomba kumuroha mu ruzi, akaribwa n'inyamaswa zo mu ruzi, kuko yari yaranze kuvuga uwamuciriye imanzi. Abantu bose barateranye, bateranira kuri rwa ruzi, maze baramuboha. Nuko barongera baramubaza ubwa mbere n'ubwa nyuma, baramubwira bati: "Muri aka kanya avuga uwaguciriye imanzi utarapfa." Nuko Nyiramwiza wa Nkubito arababwira ati: "Uwanciriye imanzi ni ibanga rikomeye nasezeranye ko niyo naba ngiye gupfa ntazigera ndivuga." Akivuga ayo magambo, yubuye umutwe, ahita ahuza amaso na wa mubyeyi wamuciriye imanzi, maze wa mubyeyi araza aramwegera, aramureba, araseka, aramubwira ati: "Warakoze kubika ibanga, wabaye intwari idasanzwe. Ni ukuri bwira bose, ubwire abana bawe, ubwire umuryango wawe, ndetse ubwire n'umwami ko ari njye waguciriye imanzi. Nashakaga kureba uburyo uzabika ibanga, none nasanze uri intwari." Nuko Nyiramwiza wa Nkubito arishima cyane, maze abwira abari aho bose kuri uwo mubyeyi wamuciriye imanzi, ndetse abwira abana be, abwira umwami, bose barabimenya. Bose bashimye ubutwari bwa Nyiramwiza wa Nkubito kubw'iryo banga yabitse, akaba yari yemeye no kuripfana. Sinjye wahera, hahera umugani. Burya umugani ugana kariho. Aho inyigisho twakuramo ni ukumenya ko ibanga ari ibanga, kandi ibanga ni irya babiri. Uzakubitsa ibanga akakubwira uti: "Nanjye warimaye ni runaka," cyangwa "Byagenze gutya na gutya kuri runaka," burya iryo si ibanga. Uzakubwira ati: "Ngiri ibanga ryanjye," uzaha agaciro no kuba ari wowe yemeye kuribitsa, kandi uzaharanire ko iryo banga rizaguma hagati yanyu babiri. Ibanga ryarenze babiri ntabwo riba rikiri ibanga. Twumvisha uyu mukobwa Nyiramwiza wa Nkubito uburyo yemeye kubika ibanga, ndetse akemera no gupfa. Ariko atamennye ibanga. Naho ubutaha mu kindi gitaramo cyacu.